Banyarwandakazi mwese n'abana bacu hirya no hino ku isi yose turabashimira cyane kuba mukomeje gusigikira umuruda mukuru perezida nyaperezida wanyu ku rwego rw'u Rwanda East Africa Africa no ku isi yose umuruda mukuru umusaza w'umunyapolitiki mwiza w'amahoro inshuti ya bose apana inshuti ya bamwe bityo rero twese tugenda dutera intambwe tusatira urugwiro twese hamwe mwitegure kujya kurahira bityo rero tuvuye matora aho ngaho matora tutarahagera dushirwa kuri liste y'abaziyamamaza none nyuma by'agateganyo byantakuka bityo rero twiyamamaza bityo rero dutsindagira ukuri mu Rwanda amahoro na demokarasi nziza kandi yihuse biherekejwe n'umurindi w'iteka abanyamakuru bose bazaba hari barahari barahabaye ntaho bagiye nibo bari mu mpuzamahanga mpuzamakungu bavuga gahoro bikumvikana cyane ku isi yose batakoresha igipolisi cyangwa igisirikare kuko ari abanyamahoro ari abanyarukundo ari abarimu bigisha bose nta vanguri rye ryose bityo rero duharanira ukuri ubumwe bwa kiremwa muntu amajyambere n'iterambere n'umutekano n'umudendezi uburenganzira bwa kiremwa muntu bwubahirizwe mu mbumbe bityo rero isimbura gifungo isimbura amagereza yose mu Rwanda amashuri yose abana bayige baminuze tugire intiti nyinshi.